Bimwe uyu munsi turi kwa gatatu tariki 18 z'ukwezi kwa cyenda umwaka 2024. Tukaba twinjiye muri studio za radio bimwe turi kumwe n'umutumirwa akaba ari umuvugizi wa MLCD the same time akaba ari n'umuvugizi wa PDL Ihumure akaba ari madamu Christine Mukama. Christine Mukama mutwumva ngo musuhuze bakunze ba radio bimwe, musuhuze bakunzi ba MRCD, ba PDL, ba RRM, ndetse musuhuze abanyarwanda bose bumva, ndetse na bose bumva ikinyarwanda, bari bamaze iminsi bakumbaza ahantu herereye bavuga bati ko adahirwa kuza kutuganiriza ngo adushyiremo morale bimeze gute. Ijambo ni ryanyu. Yeah, murakoze Francois. Nawe reka mbaze ngo hobere Christine akuzwe iteka ryose. Ya rwose kuno munsi nanjye ndishimye kugaruka kongera kubaganiriza, kubasuhuza, guhana morale bamwe ku bandi kugira ngo urugamba turiho turebe ko twarwihutisha. Rwose suhuje rero abantu bo muri MLCD mwese, ubwo ndavuga RRM nkavuga na PDL Ihumure, nkabasuhuza abantu ba Bridge Builders. Hobe hobe. Yes, Bridge. Omri Bridge mwese ndabasuhuje. Suhuje kandi n'abantu mwese mu rwanira kandi mukamuharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu, mukamunaharanira ko haba impinduka mu gihugu cyacu kimaze imyaka 30 kiyobowe n'agatsiko katurembeje kadatuma abantu bahumeka. Ko bishyire hamwe bakundane babe same nation nation imwe yunze ubumwe ibana neza. Ndabasuhuje rero mwese kandi nkaba nishimiye uyu mwanya tubonye kugira ngo tuganire, nubwo ari igihe gitoya mfite na Francois ndabizi avuye ku kazi arananiwe, twese turananiwe, ariko kubera morale dufite ntabwo twakwitesha kubasuhuza kuri uno mugoroba no kwishimana namwe by'akanya gato ariko tugakomeza ku mitima yacu. Murakoze rero mwese mubane natwe muri iki kiganiro cy'iminota mikeya, ariko turabakunda kandi muri abacu, Imana ikomeze ibahe umugisha. Murakoze. Murakoze cyane. Nta gutindiye ngira ngo tuze kuganira ku ngingo zigira kuri eshatu. Tugera ku ngingo eshatu turavuga ku hari itangazo twabonye ryasohotse muri RBB, komite nyobozi ya RBB, aho hari ibyemezo bikomeye byafatiwemo. Muri ibyo byemezo byafatiwemo hakaba harimo n'icyemezo cyo gushyiraho ho komiseri cyangwa umukomiseri udasanzwe ushinzwe diplomasi ya RBB, akaba ari Dr. Paul Sesabagina. Mwavuze kubitubwiraho neza bibiri n'amahire, umuvugizi wa PDL Ihumure ndetse ukaba n'umuvugizi wa RRM wa MRCD. Mwaza kutubwira iby'iyo nomination cyane cyane ko buriya abanyarwanda bamaze iminsi batubaza batari ko ibi ni ibiki, kuki abanyarwanda bamwe mudakorera hamwe bimeze gute, mwagerageje mugashaka uburyo twahuza izo mbaraga ariko ababivuga wenda batazi n'ababigiza nkana, ariko RBB yo turabizi ko ari wa muryango uhuza societe civile n'amashyaka kugira ngo dushake igisubizo cy'iki gihugu cyacu. Tubona ko umuntu Paul Kagame na FPR yiwe bashatse kwigira nk'abana b'ikinege, nk'aho igihugu bagitwaye cyangwa bacyowe nk'aho ari umurage yasigiwe na Rutagama. Iyindi ngingo tuze kubareba, tubareba ku bijyanye no mu Rwanda, aho umuntu Paul Kagame irimo kugaragara ko akomeje kwibasira amadini, aho ejo hashize muri kwa gusenga basengera igihugu yongeye n'undi kwifatira kugahanga ikintu bita abihaye Imana, avuga ko ari ibisambo, avuga ko ari abashukanyi, avuga ko ari abajura, ari iki byose, ahubwo ngo ari nicuza n'impamvu
nyabingi bayivanyeho ibi ngibi nabyo ni ikindi kibazo tugomba kuvuga tuti se umuntu bita Paul Kagame na Kiliziya n'abihaye Imana bimeze gute ese niba ni ya maraso cyangwa ni ya maraso yaba abihaye Imana bikakurazo bari abasenyeri bose n'iki tuza abantu benshi cyane bihaye Imana bagiye bishwa cyane abapasiteri b'iki byo cyane cyane abasenyeri wajya no ku rwesero hari abapadiri benshi cyane bagiye bagwa mu madiyosezi atandukanye cyane ibi nabyo byari bifite ingaruka akaba aricyo gishobora gutuma arimo yikavaringa kugira ngo yerekane ko amadini ntacyo amubwiye n'ibiki byose ibi byose hari ikiba kibimutera ntuze kuza kuba tubiganiraho cyane cyane kuko nkawe nzi ko mu bantu b'ikibeho mugira andi mubonekerwa muba mufite abandi batabona kandi barabibona ariko abantu tuze kubizaho reka ne kubyinjiramo cyane ariko tuze no kureba noneho no muri Congo aho intambara zikomeje gukomera cyane aho RDF 23 birimo bigaragara ko maze iminsi mvuga nti kibuga barimo kurwanamo kiracuritse baza rero ndo barimo barafixinga cyangwa barakoresha abahungu ba Paul Kagame bita 23 cyane cyane ko twareba uburyo Congo yakomeje kwitegura n'inshuti zayo harimo Abarundi harimo ndetse na SADC na UN yaje kuzamo ariko akaba haninjiyemo ikindi gihugu gikomeye cyane nyuma y'Uburusiya bwatangaga ibikoresho bimwe na bimwe ndetse n'Abashinwa akabashinwa nabo akaba ku buryo bweruye bagiye gufata igisara cy'igisirikare cya Congo mu ntoki bakageza kuri nivo itarigeze ibaho muri Afurika cyane cyane ko twabonye ko ibikoresho Congo yaguze muri Bushinwa bihita bigira igihugu cya Congo igihugu cya gatatu gitunze biriya bikoresho bikomeye cyane noneho twe twabonye ko mu bintu bijyanye n'ubufatanye igihugu cy'Ubushinwa cyageneye igisirikare cya Congo miliyari 25 z'amadolari y'Amerika kubaka igisirikare gikomeye cya mbere muri Afurika ibyo byose nabyo bagenda bigaragara ko amazi ya Paul Kagame nkuko Faci yavuze ati njyewe nzakurasa nibereye igoma kandi kuko byaratsinze biraba tumaze kureba uko ibintu bihagaze mese niba bagarimo gukubitwa na bazarendo mu minsi iri imbere mu operasiyo natangira bizagenda gute reka noneho tugaruke tudatinze dufite umwanya utari munini cyane ngira ngo noneho nkubaze ku kibazo kijyanye na nomination muri RBB muri RBB tubamo Emerson ibamo twagiyemo nk'amashyaka nka PDR ibamo RLM ibamo tukaba no muri komite ndetse nanjye ubwanjye iyo komite nyibamo ya RBB twongere dusuhuze abantu muri RBB ko tubakunda cyane tuba dukora imirimo itandukanye cyane twumvishije ko rero umuntu bita Paul Sabagina Dr. Paul Sabagina yagize nomination aho muri RBB muri RBB ya bamuhaye nomination yuko ari we ho komiseri ushinzwe ibya diplomasi ya RBB ngira ngo nk'umuvugizi wa PDM ndetse the same time umuvugizi wa MRCD ni kimwe bwira abanyarwanda kugira ngo barusheho gusobanukirwa n'iyi nomination ya Dr. Paul Sesabagina ya murakoze Francois mbere yuko nasobanura icyo mbiziho tubanze nk'abantu ba MRCD duhe felicitation cyangwa congratulations cyamugwa amashimwe umukuru wacu perezida wa PDR Humure akaba ari n'umukuru muri MRCD yose tumuhe ishimwe rikwiriye yuko yagiriwe icyizere gikomeye n'abanyarwanda batabarika benshi cyane bari hanze hano n'abari imbere mu gihugu bashyigikiye impinduka muri kiriya gihugu cyacu muri make rero kuba RBB yagiriye icyizere umwe muri twe ni ibintu tugomba gushima Imana ni ibintu tugomba guha agaciro ni ibintu tugomba kwishimira niyo mpamvu uyu munsi twagize ibyishimo bikomeye kuko kiriya ni icyizere gikomeye cyane nomination bamuhaye rero biravuga ngo ntabwo ari biriya byo kuvuga ngo umuntu yiyamamaje ngo arwanire amajwi cyangwa se ajye gukora propaganda ngo atorwe cyangwa se ngo atange uduseke oya ntaho bihuriye ahubwo ni abantu benshi cyane bari hanze aha n'abari mu gihugu imbere bavuga bati dukeneye impinduka mureke twishyire hamwe mureke turebe umuntu wadukurira muri diplomasi akayoboraho komisariya ya diplomasi muri rusange ku bantu bifuza impinduka mu Rwanda noneho rero babariwe bahitamo
kumuhitamo rero nawe akaba abyemera, nawe tumushimire ko yabyemeye kandi twatunizera ko azabikora neza. Nyakubahwa rero Dr. Paul Rusesabagina tumuhaye ishimwe, turamwishimiye kandi tumuri inyuma ko muri RBB bikorwa byose azakora, tuzatumuri hafi nk'abavandimwe be nk'abantu be, kandi inshingano aziyemeza bazamuha zose tuzi neza yuko azazishobora. Muri make rero ukuntu byagenze, urabona twahoraga twifuza ukuntu nyine opozisiyo yose yajya hamwe, opozisiyo yagira ijwi rimwe, igahuza imbaraga, igakora ibikwiriye kugira ngo dutabare Abanyarwanda. Ariko ibibazo biri hanze aha bikadutatanya, nibyo nyine umwanzi atwohereza, ndavuga Satani. Umwanzi ni Satani, ni we ubuza abantu gukundana, akababuza gukorana, akababuza gushyira imbaraga hamwe, akakora ya principe bita divide to rule, divise pour regner. Kuba iyo Satani rero yatsinzwe, ishyaka RNC rikinjira muri RBB rikagarukamo, yari yaravuyemo mbere, ubu ryagarutsemo. Nabo tubaha amashimwe kandi tubashimire ko babaye ingenzi. Burya ubugabo ni ubwisubiraho, ubuhindura igitekerezo ukavuga uti hariya niba narahavuye bitari ngombwa, ivuga ko nsubirayo. Umumaro nari mpafite ni munini, uragaragara kandi Abanyarwanda barawukeneye. Ubwo rero kuba bagarutsemo ni ibintu byadushimishije cyane, tukaba dukurizaho no gutumira andi mashyaka yose yifuza kuba yaza muri RBB, gukomeza uwo muriri, gukomeza uwo mujyo wo gufatanya, gukundana, kugirana neza hamwe ku bandi, gutariza umugozi umwe. Abatarije umugozi umwe ntibandurana, noneho tugakomeza urugamba twiyemeje. Muri make rero icyo nakubwira ni uko nyakubahwa Dr. Paul Rusesabagina yagiriwe icyizere n'Abanyarwanda benshi batabarika, kuko iriya RBB ifite amashyaka atatu, nk'atatu ya politiki azwi, yiyemeje kujyamo muri iki gihe n'andi ari kugerageza kuzamo. Hakaba rero hari na sosiyete sivile igizwe n'abatari abanyapolitike, ifitemo imiryango irenga 30 n'ingahe. Urumva rero iyo miryango yose ni myinshi, ifite abantu benshi, kandi bose bafite icyifuzo kimwe cyo kuvuga tuti reka turebe ikintu twakora mu Banyarwanda, kari agatsiko nako kemere kaganire n'abandi, nako kemere ko atari ko kavutse mu Rwanda konyine, ko natwe turi Abanyarwanda. Ni ibintu byo kwishimirwa, ni ibintu byo gufeta, ni ibintu byo kuzamura, tukava ngo cheers cyangwa wara sante. Murakoze Francois, nibyo nawe mbivuzeho ubwo twakomeza. Ndagahamwa hasimbuka nakoze ikintu kimwe, yankunda kwibuka Paul Rusesabagina yatubwiye ati ngisohoka muri gereza hariya Mageragere, abanyururu barambwiye ngo uzahatubere kandi uzatuvuganire. Keka ko byaba birimo byinjira muri ya muri byaba birimo bimushyira muri wa mwanya noneho wo kuvuganira bari Abanyarwanda bose, ku buryo noneho bwemewe n'Abanyarwanda, kuko ibi bitubamo wa mugani ibyo guhandura ko ibintu bihinduka, guhandura ko ikintu kiza ku Munyarwanda kwabaho. Ni ibintu bigaragara ko twatangiye bigoranye cyane, ariko uyu munsi wa none bamwe barabihanira, bamwe bemeye kubipfira, abandi bemera kubifungwa. Nabarimo ukeka ko byaba uburyo bwiza noneho bwo gutangira kuvugira rubanda, bwo gutangira kuvugira abari bose barengana nk'uko nawe yarenganiye muri kiriya gihugu. Iya, ndakeka ko uko twagiye tubwira Abanyarwanda, twagiye tubabwira ko kuva Paul Rusesabagina yafungurwa ntabwo yigeze ahwema gukorera Abanyarwanda. N'uriya mwaka yamaze bumva atavuga hanze, bumva atajya muri public, ntabwo yaricaye. Mu by'ukuri ntabwo yaruhukaga nk'uko yabivuze, ahubwo yarimo akora underground, yarimo akora bucece. Yego, bitamuvunye cyane kuko nta ngendo icyo gihe yakoraga, yari yabanje kuruhuka. Ariko nagira ngo mbabwire ko ikintu yavuye mu buroko atubwira by'umwihariko, yaravugaga ati abanyururu ubutumwa bampaye bagenzi banjye, sohoka
ntabwo nteze kubwibagirwa ni nabwo butazatuma nceceka uko byagenda kose icyo kintu rero agifite ku mutima we nta gushidikanya rero ko ibintu byose arimo gukora ari kuzirikana ati hari ahantu nabaye we ahita mu kuzimu kandi koko n'abenshi bariyo niko batubwira aravuga ati igihe cyose imana yankuyeyo ko nari mfite ubutumwa bwo kuzasoza kandi bufitiye benshi akamaro ntabwo rero yigeze abireka kubitekereza ntabwo yigeze areka kubizirikana na n'ubu nibyo aharanira kandi yaravuze ati njyewe harakana akunda kuvuga cyane akunda kubibwira n'abana benshi buri gihe ati icyo ukoze cyose gikore neza ukitangire n'umuhati kandi kugeza ku ndunduro iyo sitasiyo akunze kuyivuga cyane no kuyikoresha ku bana ari abiga ari abagaraduwetinga akunze kubabwira ati bana mujye hanze ibyo bazabaho gukora byose muzabikore n'ubwitange kandi mubikore kugeza ku ndunduro nawe rero yatubwiye ati njyewe mu buzima bwanjye ibintu byose nkunda ibintu byose ntangiye gukora sinshobora kubireka keretse ngeze ku ndunduro ndatekereza rero uyu ari wa mugambi nyine yasohokanye mu buroko wo kuvuga ati aba bantu twararuhanye twasangiye impungure zo muri gereza ya mageragere aba bantu ubutumwa bampaye nubwo nacecetse umwaka ndi kuruhuka ariko nibyo nazirikanaga nibyo natekerezaga kugira ngo nzarebe inzira nzabicishamo kugeza igihe nzabisohoreza ku murongo nta gushidikanya rero rwose ari mu buvugizi ari mu butabazi bwo kugira ngo igihugu cy'abanyarwanda nta nubwo ari imfungwa gusa igihugu cyarenganye imyaka 30 kiri mu kajagari kameze kuriya kayoboye tuyobowe mu kajagari kugira ngo azakibohoze ibyo nta kubishidikanyaho murakoze murakoze cyane ndumva rwose byumvikana cyane nanjye nanakunganiramo mu bijyanye na RBB nkuko wabivuze rwose harimo za sosiyete sivile zirenga 30 tukajyamo n'amashyaka byumvikana ko harimo PDL hakabamo RRM ndetse na RNC yagarutsemo ibi byose bikaba bigaragara ko mu by'ukuri ari imbaraga turimo tugenda dushyira hamwe kuko buriya bigaragara ko abishyize hamwe ntacyo batageraho kandi ibi byose nk'uko hari ibyo umwe yagendaga akora ku giti cye ariko iyo duhuriye hamwe ibi byose tubigeraho RBB rero abanyarwanda nkavuga ngo bagomba kugira icyizere kubera yuko harimo byinshi cyane birimo bikorwa kandi byakozwe kandi biranivugira kubera yuko ibikorwa bya RBB birumvikana cyane kandi ntabwo bitubuza no kujya gukora n'iwacu mu mashyaka mu koalisiyo zacu kuko icyo dushaka ni ukugira ngo aho buri muntu ari nko kunyakunda kuvuga ibi uhinga ahingire impinduramatwara wigisha muri domene yiwe yigisha impinduramatwara umupasiteri urimo gupuricinga cyangwa urimo kubwiriza yigisha impinduramatwara no guhanira ko abantu bakwigenga ariko barabo mu bifubagane urabona ko ikibazo cyabo bo nibo tugiye no guhita tuninjiramo cyane nkubaze nti ukeka ko ikibazo cya Paul Kagame n'abihaye Imana n'insengero ni ikihe ese n'ubwoba yatewe n'uko imyaka 3 ishize bari abantu bose bitwa abapotre ba bishop bahanuraga ibintu bikomeye bigiye kumubaho kuko bose bahanuraga intambara bahanuraga ko ngo 3 bya 4 abaturage bizapfa hejuru y'izo ntambara n'ibiki byose ibi byose kandi mpisi yasize abifuza ati ibi bintu mubona uriya mugabo agiye azabajyana mu ntambara kandi murebe Kongo ntaho muzajya Burundi ntaho muzajya Tanzania na Uganda ntaho muzajya ibi nibyo turimo kubona kubona ko Kagame bigaragara neza cyane ko ari mu ntambara n'amasengero n'amayigirize ni mu ntambara n'abihaye Imana tukibaza iki kirimo kubimutera ni abazimu baba abasenyeri yishe barimo kugaruka kumubwira bati nyamara nubwo ugumya kutaduterekera ibibazo bizavuka nawe noneho yavanyagaho ukuntu ati nicuza n'impamvu bavanyeho nyabindi ibi bintu urabitubwiraho iki nk'umuntu ufite ukwemera urabona nta kintu bisura kuko abantu mu minsi ya nyuma bamera nka ba Herode Herode bamubwira iby'umwana w'imana ivumbi atangira kwica utwana tw'udumu twose twavutse ba Samusoni nabo turabizi ko byagiye bigenda ntibita Paul Kagame n'imana n'ivuga butumwa ni ikihe kibazo afite turabizi neza ko bivuga ngo na resikoro ni iki ayo madini niwe wayazanye twahoranye amadini yari ahari ariko kuba yafata ubutegetsi
baje basenya ati kiliziya gatolika n'amadini yo mu Rwanda ari kiliziya gatolika ndetse ari n'iriya y'abaprotestanti baje babisenya bazana aya madini y'inzaduka nibo bayazanye mu ngo icumi eglize babanye neza cyane ariko batangiye kumubwirira ko ibyo bigiye kurangira harya ninde base babwiye ko arimo kujya mu minsi ya nyuma akatangira no kuba igisimba kurushaho nicyo bitubwira Paul Kagame yabivuze bwa mbere iby'abihaye Imana ni iki ati n'amaturo babona tugiye kujya tuyagabana asigaye afite inzara ku buryo ashaka kurya no ku maturo y'abapasiteri sinzi ni iki mwabitubwiraho nta bintu birebire byo kuvuga kuri iriya regime ya Paul Kagame birenze ko twabita les antichrist antichrist cyangwa antichrist mu Bafaransa cyangwa se abarwanya Kristu mu Kinyarwanda n'abarwanya Kristu kuko umuntu ugera mu gihugu aho yakingura imiryango Imana ahubwo akayikinga yose umuntu ugera mu gihugu akica abihaye Imana abasenyeri muza abasenyeri bagwika bwayi n'ubu batashoboye gushyingurwa muza abihaye Imana batagira ingano bazize baguye muri jenoside ari yakorewe abatutsi ari ubwicanyi bwakorewe abahutu haba muri Congo haba mu Rwanda abihaye Imana kiza gatulika sindagire umbabare ntabwo uciye mu ijambo yego abo bihaye Imana abo basenyeri bishe turabizi neza babigizemo uruhare bari abaye bingira n'abagumisiriza byo turabizi harimo n'abatutsi bari abasenyeri n'abari abafuratiri n'abapaziri harimo n'abatutsi bose barafagiye bose barica ntibikwereka nyine yuko ntabwo muri iriya ntambara ntabwo barimo bahiga interahamwe ngo barokore abatutsi kuko ntabwo wari uvuga ngo urarokora abatutsi kandi ngo ubice ikindi kandi ntabwo wavanguje kwica interahamwe ngo wicane n'abavigitimu bazo ni ukuvuga ngo ibyo bavuga ntabwo ari byo binjiye mu Rwanda bashaka gutsemba abantu gusa cyane cyane ababaga muri icyo gihugu kugira ngo wenda imisozi isigare yanamye hanyuma bazaza n'abimukira bayiture none igihugu gihinduke estrange nation gihinduke nasiyo itari u Rwanda nasiyo abantu batigeze bamenya ntegeza ko ari wo mugambi bari bafite ariko warabananiye kuwushyira mu bikorwa ku buryo n'Imana yakinze akaboko nakubwiye rero ngo kuba barafunze ariya madini mukomeje kumva ngo amadini ngo igihumbi na magana ane narenze n'ubu ngo baracyakomeza ukaba wumva yavuze iryo jambo njye ntabwo nashoboye kuryumva ngo aricuze icyatumye Nyabingi itariho Nyabingi isaha itari ni hehe ko tujya tumubona yazizanye mu rugwiro zirimo zibandwa imbere iyo mu rugwiro ku manywa y'ihangu nta bagore mwabonye babyina n'ibicuma n'ibisabo bahetse bambaye impu imbere yo mu rugwiro iyo videwo ntabwo mwayibonye ryaza si Nyabingi none se arifuza ngo igaruke Nyabingi siruta kiriya kigirwamana cy'abakoreya niba ari abakoreya bamuhaye sinzi niba ari abayapani sinzi bamuhaye kigirwamana gikoze mu muringa namubonye acyunamira iyo ntabwo ari Nyabingi ahubwo Nyabingi nizo yadukanye mu Rwanda azitura igihugu cy'u Rwanda kandi cyari cyaratuwe Kristo umwami ni nayo makosa bakoze akomeye cyane tukaba tunababwira ko igihe cyose bazavaho bazagera n'izo Nyabingi zabo tukagaruka twebwe abana b'u Rwanda bakunda u Rwanda ari abaruvukiyemo ari abavukiye inyuma bavukiye mu bindi bihugu duhuje umugambi duhuje umutima tuzafatanya tunyure muri RBB tugende tubohoze igihugu cy'u Rwanda kandi tugerayo tuzongera dusubire mu masezerano umwami Rudahigwa yakoreye Nyanza yegure igihugu cy'u Rwanda Kristo umwami osafu ibya Kagame ngo abega n'abanyiginya ngo utuma arwanya ari amasezerano umwami Rudahigwa yagiriye i Nyanza ni ukubera ko ngo Kagame ari umwega umwami akaba yari umunyiginya ibyo osafu eperdima ntabwo twitaye kuri ekara zabo natwe dufite izacu icyo twitaho ni ukwemera dufite icyo twitaho ni uko umuntu wese watuyoboye ufite ukuri
yaba umuhutu, yaba umututsi, yaba umwami, yaba umuperezida, uwakoze icyiza tuzakigira icyakizajya mu murage wacu, tukigane kandi tugikomeze, tugihe n'abana bacu. Ibyo rero Kagame azanye byo ko ari kuzana ibya Antikristo, agafunga amacece, akaramya ibigirwamana, akazana abapfumu, ibintu byose yinjiye no mu Rwanda afite n'udutama turimo tugenda imbere y'ingabo ze. Ibyo ngo byagira ngo twarabyibagiwe, kandi amafoto arahari kuri YouTube. Ibyo byose yateje igihugu cyacu Satani, mu izina rya Yesu turazirukanye Satani. Uriya mugabo uzi ko biriya bice bya bice byahari i Kanombe ubungo ari iwacu, uriya bagifata ubutegetsi bariya ba Kagame bose n'abakoloneli bose bari bakiri abakoloneli, hari abantu bajya kuraguza ku mupfumu bitaga Kiragi hari i Masaka. Reka bariya turabazi kandi turaziranye, niyo nyakubwira ngo bariya bagabo bakunda amashitani, Satani bakunda imbaraga, bakunda ibintu bibaha imbaraga zindi, ariko imbaraga ngo zikuzimu ngo zibahangwa amafaranga ngo zikaba no kwicara ngo kuri high table nibyo bashyize imbere. Ubu rero ntabwo bazi ko twebwe abana b'ikibaho, abana bo kwa Bikira Mariya duvuga ishapure buri munsi, amashitani yabo tuzayirukana byanze bikunze mu izina rya Yesu Kristo. Tuvuze kubiha Imana, ntabwo turimo kwisima mu bita Kizito, kandi binayivuze ngo kuva Kagame yica Kizito, Kagame ntakiri wa wundi, ntabwo akiri wa wundi. He's no longer the same person people used to know. Kagame kuva yica Kizito yaravangiwe mu bwonko, kandi nkeka no mu nzozi no mu bitotsi uriya muryango wa Kagame uhora ureba Kizito. Njye nkeka ko kuko urebye iriya famiye nyuma yo kwica Kizito bariya bose bafite umuvumo kandi ubakurikirana n'uyu munsi banone. Nari nanze kugira ntakize icyo mbivuzeho buriya. Oya, reka nkubwire abantu niba hari abatarasomye igitabo cya Kizito, reka mbibibutse na Kagame nazumva iki kiganiro cyangwa abambari be bazabimwibutse ko ntabyo basomye igitabo cye, urabyumva ntacyo basomye barakirwanya. Kizito mu gitabo cye hari ahantu yavuze ko ari mu buroko yarose inzozi, izo nzozi yarose rero ngo yagiye kubona ngo abona ngo ari muri danze serikire, ari mu ruziga n'abantu bakomeye b'i Kigali na Paul Kagame arimo ngo barabyina, sinzi indirimbo barimo babyina, ngo ariko ngo mu gihe abandi bari kwishima bakoze uruziga babyina kumwe abantu nyine babyina aho, noneho ngo bagiye kubona babona ngo Kagame afashe umuheto, ari umuheto niba ari imbunda sinibuka icyo bavuga ko mu gitabo cye byanditsemo, ngabona Kagame ngo afashe umuheto arasa mu kirere ngo arashe hamanuka intumbi y'umuntu iva amaraso bikubita hagati yabo. Bakizito ngo baritaza n'abandi barimo babyinana bagira ubwoba, mu gihe bagize ubwoba Kagame we ngo agaseka ukabona bimushimishije ko arimo kwica, ngo arongera afora umuheto arasa indi ntumbi ya gatatu, ya kabiri arasa n'iya gatatu, ngo ageze ku ya kane intumbi ya gatatu ayirashe ikubita hasi nayo irapfa. Uko yarasaga abo bantu niko yagendaga nawe akomereka nawe ubwe. Uwa kane ngo amaze kumurasa yakomeretse cyane ahagana mu mutima ararabirana nawe yikubita hasi, ngo ambulance ziraza ziramujyana hanyuma ntiyongera kugaruka. Niko byanditse mu gitabo cya Kizito. Ibyo zo ni inzozi yarose ari muri prison mu buroko. Twebwe rero kuzinterepreta urumva Kizito arabyibirose arabyandika kandi arangije arigendera aramwica aragenda, ibyabaye we ntiyari ahari. Ariko dukurikije ibyo twasomye n'ibyo twanarije, twabonye ko iyo ntumbi ya kane yishe uwo muntu wa kane yishe ari Kizito, yamara kumwica nawe agakomereka ubutazakira icyo gikomere. Ntekereza rero ko ari uko byagenze. Kagame abantu bamenye nyuma y'urupfu rwa Kizito yabonye kuba the same, ntabwo yabaye the same person twigeze kumenya ko yishe umutagatifu, yishe marayika, yica umuntu ntiyemera ko yari afite n'umuhamagaro w'Imana. Oya, ari intumwa y'Imana nta kubishirikanya, ari intumwa y'inuma y'amahoro kibeho, yari intumwa y'amahoro, yari umwana w'Imana, yari afite ubutumwa bwunga Abanyarwanda, abonye ko bose bamwibonamo bamukunze bamugira umugambi wo kumwica. Usamucya ngo yahunze, bo ntibahunze. Iki nicyo cya mbere nabaza Kagame ko yahunze agakizwa no guhunga akajya i Bugande. Ni ukubera iki yaba n'umunyarwanda wihungiye, icyo yaba ahungaga kose akamwica ko yahunze. Kagame wageze gutya akambura pasiporo umukobwa wa Karegeya agiye Uganda, tekereza
utwo ni udukobwa twajyaga iwe akanywa icyayi bagasangira n'umugati twanje turiya twa Ivan tukiri utwana dusangira. Kagame yadutwaye kwa Karegeya basangira basangira, ariko akumva yuko yakagira miserable ku kigo cye Kagame ngo Karegeya nize kubivuga ni Kagame akonze ngo n'urusenda ni wa Ruhinga ngo rwere. Ikibazo gikomeye cyane. Antikristu na antikristu ibyo bakora ni uburwanya kristu, kuko uburwanya kristu si ikindi kintu. Ibyo twibaza yajya bagukwemeye ngo ndi umunani ngo naje gusova abatutsi n'iki byose barwigara abishe barwabuka barazamutse aramanutse ba mirimo bose barahitanye inganda baratwaye barujugira inganda baratwaye bande bose bande abona bose tutazi n'ibiki byose ariko yarangiza jyewe ngo ndi umucunguzi. Umucunguzi kandi waje kumara abantu kandi koko oya umututsi se urutakizito nuwe yaje gusova uwari kumutera imbabazi muri bariya bose kureza Kizito ninde kuri nta mbabazi yagira Kizito kuva yamwica twese yadufunguye amaso twamenye ko nta n'umwe ariko imbabazi atagiriye gicanda gicanda bajya kumanuka ava mu bubirigira amubwirije ati ntahe ko mbona ibintu bitameze neza hariya amubwira ngo genda usutagira imbabazi nyirasenge yazi kugira wowe yagira ngo amugire igitambo ko gicanda gicanda yari agiye kwivuza i Burayi mbere uko amanuka yaba iramubajije ati manuke kimanuka kandi abizi neza ko agiye guhanura indege ariko ngo ariya mashitani baraguzamo ngo iyo ushaka izo pawa n'ubwo butegetsi bwo hejuru n'ibiki byose ariya mashitani ngo arababwira ngo tanga igitambo umuntu ukunda cyane cyangwa ukomeye uriya gicanda yabaye igitambo ngo kugira ngo babone ubutegetsi bukomeye batsinde intambara nyine ni yabaye igitambo bamubeje barushaka yabaye igitambo bakizito babagize ibitambo mbese nuko bameze kumena amaraso nibyo ngo bibaha pawa ariko nibyo nakubwiye ko ari abantikristu rero ni abantayikristu kuko barwanya urukundo bakica bakabeshya bakiba bakajya gusahura amahanga bagakora byose ibyangombwa byose bya satani barabyujuje. I'm so sorry to say that. Wabyivuze ni ukuri ahubwo ngiye nakubaza nti ahubwo nahita nkubaza nti izi ntambara okay Kagame ari mu ntambara za gisirikare muri Congo arimo gutsindirwamo kandi very soon byo ntabwo tubyibeshyaho rwose abibeshya ngo bazamira Kagame azamira nka ntuza nk'umuntu bita Rwanyonga ngo niwe harya bagiye guhiga nyina bamubwiye bati mbugira mwivuga inyo ati ndabizi arahitahana hari abanyarwanda b'ibisambo nabo biriboga basangira n'uwo Paul Kagame no mu gatsiko n'iki bazi ko izi ntambara bagiye muri Kongo zo gufata za Kivu zombi nko mu myaka 10 iri imbere bakaba bakira abaherwe ba bilioneri n'iki barangije kwiruka niyo mpamvu bari batangiye no kwirukana abanyarwanda hari yazo zizabanya hehe bari bafite gahunda zo kwirukana ikitwa kakavukire wese kuva muri kiriya gihugu akagenda agasigara ziriya ndobanure zituye za Nyarutarama gusa noneho bakazaza n'abanyamahanga ziriya gusenya abanyarwanda no kubatwara ubutaka no gusoresha ubutaka kugira ngo abantu bazaza nibwo kwishyura noneho babe babisigara nabo babigura ni za gahunda n'ubundi kuko bari abantu benshi bayoboye muri FPR ni abantu babuze ubutware hejuru abenshi n'abana b'abatware bo hejuru bari abo rero bafite za gahunda yo kuzasubirana bya bikingi byabo ariko kubisubirana bagomba kubanza gukenesha no kwicisha abantu inzara ku buryo bagaruka bakaba baretwa n'abacakara n'iki byose kandi kubigeraho ubona ko bagiye babikora bimura abantu kuri gakondo yabo kuko iyo utagishije utanze usabye imisoro myinshi ku butaka mu gihe cy'imyaka 10 bari abaturage mu Rwanda bose bazaba barangije kubura ubutaka bwaragiye ni bande iyo babiteje cyane babigura ni bo bakabigura ibyo bigwa bifitwe nande ni Kagame ibya Rujugiro bifitwe na nande bya Rujugiro babihaye uriya umuntu bita Rutayisire afite n'abana hano babaga muri Canada n'iki byose umwe yaranatashye ndakeka niwe ari mu babijera iki nababaje uwo Rutayisire bakubwire uziko Rujugiro niwe wamuhaye amafaranga yo gukora ubucuruzi urabyumva Kagame hano abiru n'umugome akabira donc sinzi ko namwita yari abizi neza ko Rujugiro niwe wahereje amafaranga Rutayisire amafaranga akora business no kumuzamura ariko ashwanye na Kagame niwe yagarutse noneho amuhereza bya bintu ngo abijere ariko iyo byose nyamvuga ngo abantu bari mu mari z'imivumo tujye kugaruka turebe mu bintu byo kwa barwigara
nubwo Kagame ngo agiye gutwara bya bibanza byose ngo n'amazu byose byarabisigaye byose agiye kubitwara n'inganda yazitwaye, ariko icyo atazi ni akamanyu k'umutsima. Ejo azagenda, ejo azagenda. Iyo twibaza tuti umuntu bita Paul Kagame n'ibintu, umwana w'ingagi uri ku mwana w'ingagi ntacyo wamuha ngo yishime. Cyo nakurikiranye ikiganiro cya Daniel Rwigara ambwira ukuntu avuga ukuntu mu kiganiro gikomeye cyane yavugaga ati famiye ya Kagame i Bugande Rwigara making ashobora kuba yariye yarabakunze, ati famiye y'umugore we kwa Murefu abo bose ya making ashobora ko nta kibazo bafite kugeza ubwo yafashe Murefu se sebukwe wa Kagame amutwara Uganda muha akazi Rwigara ngo ntacyo atakoze. Uzuba kanya niba ari umuntu ushobora kuba regreta cyane uzana negreta cyane kikako famiye Rwigara ashobora kuzegreta Habyarimana kubera iki? You know, bari bazi ngo barafashe abantu kuko abantu bose barabyifuza bati abantu bagomba gutaha. Erega iriya situation yabayeho ibyo tuba tuvuga kandi n'amateka yisubiramo. Kagame na ngo abana b'impunzi bari hanze ngo ibyo kubita intambwe ntibishoboka, abo jenoside ntibishoboka, ngo ubwo ngo banyoye mu mashereka kuko abizi ko abo bana wenda bashobora kumurwanya ni abana bavutse nyuma ya 1994 kuko abantu bashobora kuba bari muri izo za FDL avuga bari munsi y'imyaka 30. Inkoko kundi inyenzi nazo bavugaga ngo ni abana ba none bagarutse, urumva ko ni amateka agenda agaruka yisubiramo yisubiramo. Ibi ngibi abantu bagomba gushirika kuvuga uko biri. Kiriya gihe za 1990 Inkotanyi ziteye bati aba none baragarutse, inyenzi ziragarutse, ba bandi bahunze amahoro baragarutse, none aba ngaba bati ba bandi bakoze jenoside baragarutse. Bari abana nta myaka 30 bafite, barenga 100,000 bashaka gutaha. None none Kagame ikibazo kinakomereye, noneho ari abo Bahutu barahunze, ari abo Batutsi barahunze, ntibanya gupfa. Iki kibazo nkeka ko ikibazo u Rwanda gifite, ikibazo u Rwanda gifite aka kanya ntabwo ari amoko. Amoko ni ibisambo bikoresha kugira ngo bigere ku nyungu zabo politike ekonomike. Ibisambo nka bya Paul Kagame, ibisambo nka bariya bose bafatanyije mu gatsiko kandi abibeshya kabera mu moko. Hari n'ibisambo by'abahutu birimo profitamo hariya, uzu n'abatutsi barwanye batagira n'ubwoba bwo kwishima. Ako abantu nka barwarakabije ntabwo barimo kuryana umureti se. Iga kuri Kagame we divize pour rien ko amoko abashwanashwana hanari hariya akajya mu Batutsi ati mutamfite none bazabamara, yagaruka mu Bahutu ati mwebwe rero mugomba kuba ibikoresho byanjye nka byangire nke biriya byose mutamfite kwagombye no kuba twika twaba twitse. Kuko ibyo urabibona ko we yagize Imana abona ikintu kakabando agasosi kiwe kamba no yugunda kuvuga ngo Kagame ngo jenoside ni agasosi agumye arisha ubugari, ariko bigaragara ko katagifite umunyu cyangwa katagifite isukari bintu byo bigenda. Kuko abantu bamaze kumenya reyeroma ni iki cyabaye, ari byo bamuntu umunya bakavuga ati ibyabaye mu Rwanda wazabivuga kandi igihe kigiye kizagera abantu hazaba ama surprise menshi cyane. Kuko hari igihe tuzasanga abo twitaga ngo naba ngo nibo baje kurokora abantu, uzasanga aribo bahubwo babashyize mu rwabayanga ku nyungu zabo ekonomike e politike. Nkuko nakunze kubivuga muri izi ntambara zo muri Congo ko umuntu Paul Kagame uretse kuzicisha bariya bagugwiye muri za masisi na yose twarababwiye ntibumva, ariko dushimira abo nk'abanyamurenge bo benshi ntabwo bakurikiye ba Gisaro Musuzi Kinshasa akomere cyane kandi agumye kubwira abanyamurenge bene wabo. Tugaruke kuri Muheto. Muheto nawe umwe mu Batutsi bahariya i Masisi wanze ziriya nonsense za Paul Kagame na bankunda bariya n'abariya bana bafatanyije. Ibyo tubona ko umuntu Paul Kagame ashobora kwemera agafata ubwoko runaka bugashira we n'aba imperialiste, kuko abanyamerika niko bagiye babikora ubundi batangiza intambara bakoresheje za minorite, noneho minorite zatangiza intambara zikagira ikibazo, zagira ikibazo bo bakazavuga ngo baje gusuva minorite. Ariko bimaze kugaragara ko iyo karita bakoresheje tuzongera gukunda kubera ko ikarita yarahindutse kuva NATO na Amerika batera Ukraine. Nahoze mbwira abantu ni ikigaragara cyo Putin azahindura ikarita y'isi, niko bimeze. Aka kanya abakongomani barashima Kagame wabateye kubera ko iyo atabatera izi mbaraga barimo kwishakamo ntabwo bari kuzapfa bazigize. Ahubwo tuzavuga ko Kagame gutera Congo yazanye igisubizo kizaramba kuri Congo. Aka kanya nazo nkubwira ko Abashinwa basinyiye Congo
miliyari 25 zo kubaka igisirikare gikomeye no kubasharinga kuri tekinoloji zigezweho zose z'Ubushinwa bagomba kuzigira. Ni ukuvuga ngo mu minsi iri imbere nta gihugu kizongera gutinyuka Congo. Ibikoresho Congo yabaye igihugu cya gatatu. Ibikoresho ubu Congo yaguze fata ashobora kurasa za Nairobi, za Dar es Salaam yibereye za Lubumbashi cyangwa za Kisangani. Umva ko Kigali yo kuharasa ni igoma. Ega fata yabwiye Kagame ati nzakurasa nibereye igoma ngira ngo ni imikino. Ntabwo yabibonaga. Aka kandi niyo mvuga kuvuga ibintu by'intambara abizi ko iyo mbyinjiyemo tuba dufite amakuru menshi turi ku rugamba twarubuzemo batagize gute ntabwo mba nshobora kugora cyane mba nshobora kugora cyane ariko tuba tubwira biriya bifubagane ibyo hariya by'abajenerali n'abakoroneri n'abamajoro barimo gupfira muri Congo hariya niba bategereje babizi byaba bimaze iki kugira ngo iyo Nyarutarama bubatse bazayisenye Congo inivi imaze kujyaho gisirikare umunsi bazavuga ngo tugiye gutera u Rwanda babivuze nta Rwanda bagasenya mu minota bakubwira mu ntungu wazanye imbunda zirasa mu birometero 500 en vol d'oiseau ni ukuvuga ngo ku Rwanda sinzi ukuntu watekereza kubona ngo ndeba amarivurezo yakozwe muri Congo y'amadege za skoi zaje za mwari zaje za ki byose n'izindi tutarimo kubona amadrone za CH4B zirimo zinjira tutazi umubare wareba ibikoresho byaje noneho Congo Kagame yarakoze gutera Congo ni kwa kundi avuga ngo inkubisi y'amazirantokira yitarukiriza mbabarire cyane kuba mujyanye mu by'intambara ariko mbabarire ariko mbe no kukubwira ntabwo nongera no kugaruka ngo bafashana n'aha n'aha ngo hari abahafashe ngo hari abahafashe kuko uyu munsi wa none wazarendo barimo baragenda bakora utuntu tutureba muze n'abari muzarendo kandi ikigaragara cyo Paul Kagame agatsindwa Congo azahita yirukanka cyane kandi aba bantu bamuri inyuma kuvuga ngo za ntorekazi bagumye nababwira iki ariko ari cy'amateka zababaza none ngira ngo udusozereze iki kiganiro ntabwo nifuje kujya ibyo mubazamo by'intambara cyane ngira ngo udusozereze iki kiganiro hari ubutumwa bwihariye ugenera abadamu mwino mpinduramatwara abanyarwanda na diaspora muri rusange ikomeza gusa nk'aho irimo kugerageza ngo reko bazongera kuzamura imbaraga za Paul Kagame ariko mu by'ukuri turabizi ko our boys finished. Ya murakoze Francois, our guys finished kuko abivuze arimo ari mu marembera kubera ko yakoreye satani kandi iyo ukoreye satani ibyiguhemba nyine urabyumva. Twamwingize ngo agarukire nyagasani akunda Imana akunda u Rwanda n'abanyarwanda bashyire hamwe aganire nabo batavuga rumwe guverinoma ye iranga inangira umutima. Niyo mpamvu rero tugomba kuzamura imbaraga zacu tukazishyira hamwe. Ubutumwa nyamukuru nagenera abantu bo muri diaspora ni ugushima abamaze kwishyira hamwe, ngashima abamaze guhuza imbaraga, mbabwira nti mukomereze aho, keep up, mutere imbere, turi kumwe twese. Hanyuma kandi n'abagiseta ibirenge nkababwira nti mwitinya, mwigira ubwoba, ahubwo nimuze dufatanye, muze duhuze imbaraga, muze duhuze imisango, muze duhuze ibyifuzo. Hanyuma nitujya inama, Imana nayo izadusanga kandi izatugenda imbere. Nkaba rero nshimira RBB iyo yabaye iteme, ntekereza ko ari na rya teme Mutagatifu Kizito yahanuye. Murabizi ko ubutumwa yadusigiye mbere y'uko yigira mu ijuru ari indirimbo ikomeye cyane yaturirimbe yitwa Iteme. Iteme rero mukomeze muryumve mwumve ubutumwa yadusigiye. Ntekereza ko iryo teme yavugaga yabonaga mu buhanuzi bwe ari the bridge, ibridge ya RBB. Ibe rero rya teme rihuza abantu, ibe rya teme ry'abantu bahuriye hamwe bakunda Imana, bayizi, bakunda u Rwanda n'abanyarwanda, bakunda igihugu cyabo kandi bashyira Imana imbere. Tube rero iryo teme Mutagatifu Kizito yahanuye mu ndirimbo ye. Yego, yavuga ko iteme nyine aririmba ari impuhwe z'Imana, ari imbabazi, ko ariryo teme riduhuza. Nkaba nzi neza yuko RBB umugambi wayo
nyine no guhuza abanyarwanda kugira ngo tugire true reconciliation nk'uko Kizito Mihigo nawe ari byo yazize yapfuye ari byo yazize muzi ko yazize ko yavuze ngo ngo akaririmba nyine ya ndirimbo y'igisobanuro cy'urupfu avuga ati genocide yangiza imfubyi ariko ntikanyibagize abandi bantu nabo bababaye birya ngo baramurakariye cyane baramutotera kubera iryo jambo yavuze iryo ndirimbo yazize nkaba ntekereza rero ko RBB nk'uko numvise mu matangazo batanze bavuze ko bazakora n'icyunamo cyo kwibuka n'abandi batajya bibukwa mu kwa kane bo bakibukwa mu kwa cumi kugira ngo umunsi umwe tuzahurize hamwe nk'abanyarwanda twibuka abacu bagiye muri jenoside yakorewe abatutsi tunibuka abacu bagiye mu bwicanyi bwakorewe ubwoko bw'abahutu abo bose ni ababyeyi bacu abo bose ni abavandimwe bacu abo bose ni abaturanyi abo bose ni abanyarwanda nkatwe abo bose bava amaraso atukura nk'ayo tuva abo bose imana idusaba gukundana nabo no kuva inda imwe nabo baba abatwa baba abaturanyi bari mu moko anyuranye tutanazi uko yitwa nzi ko muri Tanzania haba amoko arenze 40 ibyatsi muri Congo hakaba amoko arenze 100 ngahe abo bose ni abavandimwe bacu on sanfu avec letni ahubwo icyo dushyize imbere ni urukundo rw'abana b'Imana nuko kwemera nibyo tuzi ko tuzabazwa igihe tuzaba twavuye muri uyu mubiri Imana ikakubaza iti wabanye ute n'umuturanyi wawe wabanye ute n'igihugu umuturanyi wabanye ute na guverinoma yari iri hose niba yakoraga satani ukaba uri umukristu warwanije satani cyangwa warayishyigikiye ibyo rero mumenye ko ibyo dukora byose hano kuri iyi si tuzabibazwa n'umuntu dutegeka twese ari we Imana y'ukuri tukaba tunavuga ko ari izatsinda mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristu ntizabohoza kiriya gihugu kigasubira mu maboko ya Kristu kandi kikayoborwa n'abantu bazi Imana bazubahiriza n'amategeko yayo nta kongera gufunga amacece bafungira ubusa nta kongera guhohotera abantu b'amafunga ziriya mageragere zigafungurwa bafungiye ubusa bakavamo n'izindi zose bashyizeho numvise ngo ko igihugu cy'u Rwanda gifite amaprizo arenze amavuriro arenze amashuri amaprizo ngo niyo menshi cyane ibyo rero tuzabihindura tuzabivanaho hajya hafungwa abantu baruharwa bicanye cyangwa barabihaye gufunga abandi baba aribo babasimburamo niba baticujije ibyaha byabo bakoze ngo bagarukire Imana bemere ivanjiri baba abantu bagarura umuntu nk'uko Kizito Mihigo yasize abibasabye ni ibyo rero nakwifuriza abantu bose ni ukuri nzi ko ntabwo ndimo mvugira RBB ni umuvugizi wa RBB umuvugizi wa RBB ni ambasaderi Ndagije Imana ubwo nuko nakurikiye ikiganiro cye numvaga yemva yemvita abantu bose arambuye amaboko natwe muri Mercedes turayarambuye kure cyane kuko nta banga ririmo kandi turi proud ku byo tubamo iyo RBB komite nyobozi yayo nanjye nyibamo nk'uko mba muri Mercedes twebwe ibyo tubamo turabyemera kandi turabikunda RBB ni igisubizo ku banyarwanda kandi badutegereze rwose batugirire icyizere icyo tubasaba no kugira ngo ubwo baze kugutera inkunga kubera ko ikigaragara cyo uko bizagenda kose RBB hari byinshi zakora kandi zageza ku banyarwanda yes turambuye amaboko duhobera umuntu wese ushaka kuzana imbaraga ngo duhoberane dukorane turambuye amaboko rwose nk'abantu bo muri Mercedes muri RBB nta n'umuhejwe ubifuza impinjira amatwara by'ukuri yabekuye ku mutima nta buryarya wese tuzafatanya kandi tuzagera ku ntsinzi murakoze cyane rero mwese mbasaba umugisha w'Imana izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen murakoze cyane madamu Christine Mukama mu gusoza nonge n'imbuto y'amanyarwanda ko Christine Mukama ari porte parole ari umuvugizi wa MRC anamwongereza akaba n'umuvugizi wa PDR ihumure ya Process Abagina ndetse kaba n'indi miryango yindi abamo myinshi cyane itandukanye ni mu rwanyi cyane kandi wahisemo kuvuga ati aho kugira ngo ngiyewe nzabe ikigwari ngiyewe rwose nzaba ndabaga kandi buri ikigoye cyane n'ibyo bavuga ngo aho kugira ngo kugira ngo uzapfe izina ryawe hazagire n'uzasigara agira icyo arivugaho kuko ati ve ende twese tuzaba Kagame ahantu na Katsiko rero ahantu bibeshya ngo nakwica okay fine wishe Kizito
akizina rya Kizito ubu nibwo arimo gukora ibintu Ntibizibagirana. cyane, wishe William ariko nibwo arimo gukora cyane, wishe Rwigara, wishe Rwabukamba, wishe bande ugiye gusubira inyuma n'abari aba bayingana bose bajya bavuye buraya ngo babayingana ngo bari abanyiginya mu byo bakona ibintu bazira nabyo n'ibindi Yes. buraya ngo baramaranye ba Kayitare, Kayitare nawe ngo yapfuye avuye mu nama na ba Kagame n'iki byose Barabishe, nibo babishe. Buriya mu gatsiko kubona bagiye bamanana cyane bariya bega bakoze ishyano muri ruriya FPR ubona nayo buriya ifitemo n'uwabare ku bwabo bonyine banakwicana bakamarana. Rero noneho tuba tuvuga tuti ariko ibi byose hakenewe abanyarwanda bareba kure kandi bazunga umuryango nyarwanda. Niyo mpamvu tuvuga tuti twige nko muri MLCD ubumwe, niyo mpamvu cyose tuba dushatse kuvuga abanyarwanda bose mu moko yose mu madini yose mu turere twose tugomba kureba uburyo aho duhuriza. Ntabwo dukeneye ko umututsi akunda umuhutu cyangwa umuhutu akunda umututsi, icyo dukeneye ni ukubaka igihugu kigendera ku mategeko aho buri muntu wese yubaha undi, ntihabeho ubwoko buri second class aho fako rwose ngo mwebwe n'ubwo bajya banakundana fra bajya banakundana kuko iteme rizatugeza mu ijuru ni ugukundana, bajye bakundana twese turi bamwe turi abavandimwe, kubahana n'umwana wawe ntabwo agomba kugukunda ahubwo umwana wawe agomba kukubaha. Ubwo bazi se ukuntu gukundana binaryoha, gukundana ni ibintu byiza cyane. You enjoy bari banywa amaraso, banywa amaraso byo ntabwo babibabwira ariko badakundana ntabwo bazabona ijuru, bagombye gukundana kugira ngo bazabone ijuru, kandi bashaka kujya gukora satani no kubana nayo ntasoni. Reka ngushimire cyane Madamu Christine Mukama bivanye ku mutima ubuyobozi bwa radiyo umwe, rwose ndagushimiye cyane. Iyo turi kumwe bahora bakumbaza bambwira batari kuba mudamu ntabwo duheruka inseko yo nziza banatubwira ibintu bikomeye ariko abaturemamo n'agatima byibuze. Rega ibi byose mbabwira ngo hari aba mama bari ku rugamba kandi baharanira ko ibintu bizahinduka mu mahoro, hari aba papa barimo guharanira ibi byose barabibeshye ko bafite ibiturika. Twarababwiye ngo mwishingikirije ibiturika ariko mwirengagiza ko nyuma y'ibyo byose hari Imana. Adarina ajya akunda Rwigara akunda kuvuga ati hejuru y'ibi byose hari Imana. Uwo Paul Kagame bavuga umunsi umwe azamera nka Samusoni, azagushwa hasi nk'abandi bose, kuko hari ayicaye hari abandi bahicaye bakimenya, hari abantu ubona ko bagira ngo ntacyo babwiye. Abantu nkunda kuvuga muri siroga za buri munsi ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Bari abadepite batavuga bigize ibiduma bigize ibiragi, bari abasenateri, bari abajenerali badakadiri, bakoneri n'abamajoro badakadiri, twababwira ngo ni amateka azisubiramo ko nyuma y'ibi byose hari icyo abanyarwanda bazababaza. Murakoze, reka ngushimire cyane Madamu Christine. Merci. Merci beaucoup. Dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.